kugenderamo turi kujyana ibyo nibyo nagira ngo mbibutse ariko ari akantu ntavuze arigiye ushobora gufatwa n'amenyo kwa muganga ari kure ibintu bikugoye ariko ufite ikintu bita inkori inkori murazizi ufite inkori zise kure ukora agafuka aryo ushyire kuri rya ryinyo rikurya cyane bitewe nuko inkori ziri mu bintu bikize kuri kuri kumunyungugu bita calcium yifitemo n'ubushobozi bwo kugabanya uburibwe iyo ushyizeho nyuma y'iminota itari myinshi wumva impinduka uburibwe buragenda ndetse iyo uzishyizemo cyane bishobora no kurangira wumvisha atari ngombwa yuko ujya kwa muganga ako ngako nako mukamenye okay icyo nkivuyeho ariko mujye mujya kwa muganga sindi kubigisha ngo ntimuzajyeyo mujye mujya kwivuza ahubwo ndi kubigisha kugira ngo twirinde ibyatuma tujyayo ibyatuma tujyayo n'ibiza tumenye ibyo twakwitabaza igihe tutari twagerayo ibyo nibyo ndi kubigisha okay hanyuma reka dukomeze igifu rero nacyo twarebyeho byinshi nubwo nta mwanya nari mfite igifu kivugwaho byinshi ariko umwanzi w'igifu wa mbere ni ukurya umuntu agahita aryama kurya ugahita uryama ni umwanzi w'iki w'igifu umwanzi w'igifu wa kabiri ni ukurya buri kanya ujugunyamo ibintu buriya igifu cyemereye kwakira ibyo kurya gatatu ku munsi kubera yuko igogora rikora iyo uriye buriya biva mu nzira zigogora byatangiye kujya mu maraso intungamubiri zijya mu mubiri nk'uko tugiye kubigarukaho hashize amasaha atandatu buriya nubona ushyize ikintu mu kanwa ukabona ushyizemo ikindi amasaha nayimvuze atandatu amasaha atanu ukabona ushyizemo ikindi amasaha atanu atari yarangira uzamenye yuko uri kuryagagura uri kugenza gute uri kuryagagura kuryagagura rero ni umwanzi w'igifu akaba n'umwanzi w'ubwonko ibyo ngibyo nabyo ni ikibazo n'ibindi reka ne gutinda kuri ibi ngibi twarabirebye cyane ariko reka manze mbaze ikibazo ibyo kurya by'igifu twabonye ni ibihe twabonye ibintu bine by'ingenzi ababyibuka bashyira intoki hejuru ndaza kujya mpitamo umbwira wowe tubwire kimwe yego umubyeyi uri hepfo wo muri Gitera ntazi izina rye pavro yego mama joy amashu yego amashu nayo arimo ikindi giheruka mwese n'amashu mwibukaga se ko mwese mwese nta wundi ugikomeje kumanika arabura kimwe nta n'icyo ndabibutsa nimukibagirwa yego inanasi muragitsinze rwose n'abari barabyibagiwe ubwo ntimwibutse sawa twagiye rero kumara yamaze ndebe iminota nsigaranye yo kuyavugaho sigaranye iminota 15 ya amara rero ni kimwe mu bice bigize urwungano runoza ibyo kurya hakaba hari amara manini n'amara matoya amara matoya niyo abanza hagakurikiraho amanini ariko iyo urebye igishushanyo cyayo amara manini akaba azengurutse amara mato akaba ari hagati amara matoya akaba agira metero zirindwi muri kuzumvara buri wese agiye azifitemo metero zirindwi z'amara matoya amara manini akaba afite metero ebyiri amara manini afite metero zingahe ubwo mugiye kumbaza ngo amatoya ko ariyo maremare amanini akaba ariyo magufi bikaba byitwa gutyo bifite impamvu usibye yuko impamvu ya mbere nubwo atari ibyo nshaka gutindaho byandira iminota yo kugera ku by'ingenzi amara manini nubwo afite metero ntoya ariko niyo magari mu bugari ni nayo manini turi kujyana arabyibushye mu gihe amatoya ananutse akaba maremare mu magambo makeya none se ubundi kugira ngo umuntu abyumve mutaza kubimbaza
ubonye umuntu ufite metero imwe n'igice abyibushya afite ibiro 80 ukabona n'umuntu ufite metero ebyiri ariko yifitiye ibiro 60 bavuga yuko umuntu na ruhe bavuga yuko umuntu na ruhe Suwe ibiro 80 se iby'uburebure ntago ubukibireba bwese nkisubije niyo mpamvu rero nihuse rero kugira ngo nihute amaramatoya icyashinzwe cy'ingenzi ni byinshi ariko icy'ingenzi amaramatoya niyo yinjiriramo intungamubiri zavuye mu byo twariye n'ibyo twanyweye nimushaka mutware icyo nicyo cy'ingenzi kibareba cyakabiri amaramanini icyashinzwe ni ukwinjiza amazi umubiri ukeneye turi kujyana nibyo bibiri by'ingenzi ntagiye mu bindi cyane okay niba rero mu marahinjiramo intungamubiri zinjira zigiye hehe aho zinjira zigiye ziba zigiye mu mwijima niyo mpamvu icyigisho nzakurikizaho tuziga iki umwijima hanyuma ikindi nibiki se bitera ibibazo amaramato ya n'amaramanini ubwo ndi kugerageza kwihuta amaramato ya n'amaramanini ibibazo bibamo ni byinshi ariko ibyo nshaka kubaganiriza ni ibibazo bibiri bitatu byonyine kuko nibyo bitureba nibyo duhura nabyo cyane abantu nibarangare bakurikire abashinzwe kwicaza abashyitsi babicaze abandi mukurikire ejo nimbabaza muzamenye ibyo musubiza ya ikibazo cya mbere cyo mu maramanini n'amaramatoya ni ukugira ikibazo cya diare turi kujyana ku diara ikibazo cya kabiri ni ukugira impatwe turi kujyana kujya kwituma bikanga abantu bararangaye kujya kwituma bikanga ikindi cya gatatu ni ibyo bita hemoroyide ariko si ibyo bibazo byonyine bihaba ahubwo ni uko mbonye ari byo byihutirwa kuri mwebwe mukwiye kumenya no kumenya kwitabara igihe byagenje gute byabayeho okay twabanje gusobanura kuvuga ku bijyanye no kwituma bigoranye kwituma impatwe babivuga ryari babivuga igihe umuntu ari kwituma umwanda ukomeye kandi mutoya umwanda ukomeye kandi ugenje gute mutoya kandi uyu muntu akajya kwituma inshuro hagati y'eshatu n'enye mu cyumweru ubwo urumva hari iminsi asimbuka atagiyeyo mwabyumvishe kandi wajyayo izo nshuro nkeyo bikunze kujyayo bikagenza gute bikagorana nihuse rero iki rero kikaba ari ikibazo tuba dukwiye kuko impatwe ikurura ibibazo byinshi bitandukanye nyisobanura impamvu azakomeye nuko atinda mu maramanini amaramanini ashinzwe kwinjiza iki amazi mu mubiri rero yatinzemo amara yakomeza kunyunyuza iki amazi yamara yakomeza kunyunyuza amazi hakagendamo na mikorobe kubera yuko byatinzemo turi kujyana muri amazi hakagendamo na mikorobe bigahita bikurura indwara zitandukanye mu mubiri iyo ni kimwe cya kabiri abantu ibijyanye n'impumuro mbi mu kanwa nabivuze ntago nabibabwiyeho cyane ariko hari n'abantu bagira impumuro mu kanwa kubera yu mbi biri guturuka iyo hepfo mu mara akenshi abantu bafite ikibazo cyo kwituma bigoranye bitindamo birangira batangiye kugira icyo kibazo waza kwa muganga kuko ndi guhumura nabi mu kanwa muganga yaba ari umuganga uzi kubikurikirana neza zindi mpamvu zijya zibitera ukazimubaza zose ugashaka aho biri guturuka rero kimwe mu bibitera iki impatwe nihuse rero ngiye ntinda cyane ntago nagira okay
none se niki twakora eh impa twereka nongere nyivugeho akangaka ari giye umwanya urambana mutoya emoroide abantu bakunda kurwara abenshi iyo ugize ikibazo cyo gukunda kugira impatwe ujyayo bigoranye usunika usunika emoroide ubundi ntabwo ari indwara turi kujyana emoroide ni imitsi yo mu kibuno harimo imitsi yitwa emoroide iyo yabyimbye rero nibyo bita indwara ya yaki ya emoroide urani imitsi yo mu kibuno iba yabyimbye rero iyo ukunda kugira impatwe bikurura iki iyo ndwara ni byiza rero kwirinda yuko ibyo bintu bigutindaho kubyirinda rero impamvu ya ikigomba gukora cyambere kunywa amazi ahagije kunywa amazi agenje gute ahagije urambaza ngo amazi ahagije na amazi angana iki abanditsi bamwe bibitabo baravuze ngo hagati ni ukunywa hagati y'ibirahuri bitandatu n'umunani mu bitaro Ellen White yanditse nuko yanditse nimubisoma hanyuma mu bitabo bindi by'ubuzima bo babishyira mu maritiro ariko wabihuza nibyo nawe yanditse ugasanga byose birahura we akavuga ko bo bakavuga ko umuntu akwiye kunywa hagati byibuze ya litiro ebyiri n'eshatu ku munsi aho ntabwo bajya muri detaye ngo bagendere ku biro umuntu agenje gute afite nuko muri rusange babifata ariko hari na forumiri ihari yo kumenya amazi ugomba gufata ku munsi ugendeye ku biro byawe rero abantu bakwiye kunywa amazi mu gitondo saa sita na nimugoroba amazi ya mu gitondo iyo utayabona umwanditsi umwe yaranditse ngo kwibuza kunywa amazi ya mu gitondo ni ukwivutsa imigisha y'imana kandi ni ugukingurira imiryango indwara z'uburyo bwose nawe ati nuko yanditse nimusome ibitabo bye kwibuza kunywa amazi ya mu gitondo ni ukwivuza imigisha y'imana kandi ni ugufungurira imiryango indwara z'iki z'uburyo bwose mfite umwanya nawe isobanura ushobora guhita banga kwibutsa imigisha y'imana gute mwabindimo byose mwe nimugenze gute nimuhimbaze uwiteka niba utanywa amazi indwara ni nyi none se ubwo urahimbaza uwiteka ubwo se nturi kwivutsa imigisha y'imana ubwo mvuza ko ngako ubusobanuro bwo ni bwinshi ako gahita wenda kabafungura mukabyumva okay rero dukwiriye kunywa amazi icyo reka nkiveho natinda icya kabiri kurya ibyo kurya bikwiriye ibyo kurya bikwiriye baba bavuga hano birinda impatwe icya mbere kurya imbuto icya kabiri kurya ibinyamisogwe icya gatatu kurya imboga ntabwo ndajya muri detaye y'ibyo byitabwaho cyane aho ngaho icya kane gukoresha cyane ibinyampeke minotangiye yarangiye sigaye itanu icya gatatu tugomba gukora igihe ufite ikibazo cy'impatwe cyangwa se kurya ibyo kurya bikize mu kintu bita fibre fibre mu kinyarwanda rero wavuga yuko ari ibyo kurya bifite ibikatsi mu kinyarwanda niko wabyita ibyo rero bita ibikatsi biba muri bita fibre ibyo ngibyo ntabwo bijya byinjira mu mubiri bikora mu rwungano ngogozi gusa biguma aho ngaho bigafata ya mazi bikongera ingano y'umwanda dusohora bikanatuma umwanda usohoka neza rero ibyo kurya biba bikize muri fibre akenshi ni na bya bindi tumaze kuvuga haraguru ntabitinzeho hanyuma icya kane kwigisha amara kwigisha iki amara amara bayigisha gute uyigisha kujya ku musarane bidahindagurika byigisha gute igihe ushatse kujya ku bwiherero ntuzakora ikosa ryo kudahita ujyayo akazi k'iki gihe rero kadutwaye bikadukurira ibibazo byinshi ubishaka kano kanya ukavuga ngo nta mwanya mfite bakaba bati ndajyayo mu kanya uko bitinda ahandi hashinzwe gukamuramo amazi hagenda hakamura wajyayo nyuma y'iminota mirongo itatu wari wabishatse wajyayo bikanga
byamara kwibana ugasunika bikagukurura ibindi bibazo kandi wari kubishaka ugahita ujyayo ibintu bikagenda neza uri kujyana nibuzi yuko rero ushatse kujyayo biha umwanya ugiyeyo niba ufite ikibazo cyo cy'imatwe ntugeyo ntugeyo biraza kukugora ikindi menyereza amara gukora gukora imyitozo ngororangingo ituma amara akora okay reka iminota nsigaje mvuge kuri diare kuko ntago nshaka kuzakigarukaho iki ngiki diare ho twavuze yuko impatwe nukujya ku musarane inshuro nkeye sibyo noneho diare nukujyayo inshuro nyinshi zirenze zisanzwe kandi wajyayo bikaza ari iki ari amazi iyi diare rero nayo itera ibibazo nayo uzareba iyo wayirwaye wumva aho umwanda unyura hari kokerwa nayo rero ibaye igihe kirekire nayo itera ikibazo nka cya kindi impatwe nayo itera nabwo ukaba warwara hemoroyide ubwo ni bimwe ndi kubabwira mu bishobora gukurura hemoroyide hari n'ibindi byinshi arabona umwanya wo kuvugaho rero dukwiye kwirinda ibintu byatuma tugira diare bimwe mu bitera diare tuzi yuko iyo umuntu yarwaye inzoka ni kimwe mu bimenyetso cyase ni kimwe mu bimenyetso turebera yuko umuntu ashobora kuba afite n'inzoka inzoka kuzirinda ni ukugira isuku kunywa amazi meza kurya ibyo kurya bifite isuku mukirinda ibyo kurya bikonje bya bindi murya mu gitondo bana babyizinduka mu gitondo bahereza abana babo ibyo kurya bya bikonje icyo kintu mukwiye kugikosora jye mubashyuhiriza nimubashyuhiriza niba mudashaka yuko bagira ibibazo mumara ya hanyuma rero iyi diare nakora iki igihe diare yangezeho igihe ntaragera kwa muganga hari ibyo abantu bakwiye gukora icya mbere hari ibyo kurya imana yahaye imbaraga zo kubica intege icya mbere ni umuceri iki muceri ry'umuceri ry'umugati umuceri sa naho uwutetse ushyiremo amazi menshi y'amazi umere nk'uyamininnye yamaze kubira neza yahiye ubundi uyanywe cyangwa uyahereza umwana wawe maze urebe yuko ibintu bitaraza kugenda bigabanya umuvuduko koresha umuceri icya kabiri fata amazi angana na litiro fata isukari ufate n'umunyu ushyiremo ubicanire fate litiro ushyiremo ikiyiko cyuzuye kinini cy'umunyu ufate n'ikiyiko n'ibiyiko bibiri by'isukari nurangiza ayo mazi ubwo no yasiro ubwo uri gukora yasiro nka zira tuba kwa muganga hanyuma ayo mazi uyanywe inshuro nyinshi niba ari umwana uyamuhe ibyo ngibyo nabyo bizagabanya umuvuduko ubwo uzaba uri gushaka uri kwirwanaho unarwana n'ukuntu uraba uri kugera hehe utabitwara yuko ubwo uzahita ureka kujya kwa muganga nyine ubwo uri kubikemura kandi utazi impamvu yari bizanye izo ni inama mugomba kubahiriza ikindi fata ibindi birahenze ariko hari ibyo tubona bitworoheye wenda harimo hano hari batubwiramo pome batubwiramo karoti kora ji ya karoti ubundi uyikoreshe ibyo ngibyo bishobora kugira imbaraga zo guhagarika ikibazo cya diare nihuse rero kubera yuko iminota yanjye mbona irangiye niba ufite diare hari ibintu ukwiye kwirinda kamvuge ku byo ukwiye kwirinda amata buriya birabujijwe kunywa amata ufite ikibazo cya diare
ihita ibona imbaraga none ikarushaho amata ntago bawemereye kuyakoresha cyakabiri namagi nabwo ntago bawemereye kurikoresha icyagatatu ji y'imbuto nubwo hano igihe ufite diare batubwira gukoresha imbuto nabwo ariko iyo bamaze kuzitunganya mu ruganda bagakoramo ji hari cya gice bita fibre nababwiye kiratakara mu ruganda kiratakara cyacyo